Yego reka nongere mbashimire cyane mwe mudukurikira umunsi ku munsi. Hari abantu rero bajya barota inzozi ugasanga ariko ziramuyobeye ntamenye ubusobanuro bw'izo icyo zishatse kuvuga. Uyu munsi ndahera ku mukunzi wari wansabye ko namusobanurira kurota inka ikwirukankana. Kurota inka rero ikwirukankana bishobora kuba bisobanura ibintu byinshi kandi bitandukanye. Uyibona muri wowe isobanura ibintu byinshi kandi byiza. Hari igihe ariko bishobora kuba atari byiza, ariko igice kinini bagenda bavuga yuko inka ishobora kubisobanura ibintu byiza, isobanura gutera imbere, kugenda uburumbuke, mbese inzozi zawe uba usa nkaho ugiye kuzigeraho. Waravuze ati se iyo umuntu arose inka imwirukankana, kurota inka ikwirukankana rero nta kindi bishatse kuvuga, ni ukuvuga ngo mu buzima bwawe hari ibintu bitagiye kuba bigenda neza, cyangwa hari abantu mu buzima bwawe bari iruhande rwawe baba bagiye kukwangiriza izina. Ikindi nanone bavuga yuko inka isobanuye ikintu cy'agaciro, ariko ngo iyo urose ikwirukankana aho ngaho umenye kuri mu mazi abira kandi witegura ibibazo bibi ndetse n'amagambo mabi, haba ku nshuti zawe ndetse n'abandi bakuba hafi mwirirwana bagiye kukubwira cyangwa bagiye kukuvugaho, azatuma izina ryawe ritagirirwa icyizere nka mbere.